tujye kureba wa mwana mwatubwiye mwakunze cyane urumva twabonye ari kuvuga gutya none se wabivuganye nande nanjye wo mubona nari kuvuga donzengurutse aranura ke nukinuza urumva metanorana n'ikintu kivu tegurya meta nyishyiramo ndakata hano ndagaruka mponuraje rwose urabona natari nigende urabona narinje kukwiba kuko mpugiye kukwita Wambabariye konto w'umwana sibyo rwose Anga tujye ni mu rugo rw'umuntu wamufashe video ya mbere yamuzanye wabo yumvise ko tumushaka ubu niho tujye kumusanga muze twagirane Amakuru twakuriye ngo umwana yitwa Manzi Manzi rugira so tujye kumva uburyo aganira twumva uburyo atera story ibantu ngo ni umwana wishimye n'uburyo rwose ngo mu Kigali nta kintu kiba gisekeje ngo ari kumwana aba yishimye abambona na marinette man ino nkuru ngewe yarandije sinshaka kubona ko hari umuntu ubona ikirara nkanjye kirira muri Kigali nge nararakaye bro Manzi you know sang you know green bye meze gute se man Manzi meze man ariko ngo bagukubise inkoni nyinshi cyane wane ntabagukubise meze birave no warurimo urasi cyaga byari byo kumaza iki man barabigura none se birabi jamaa birabi ntusyaje bivuze amafaranga avuyemo uyamaze iki mari ko mbono kiri umwana turayongeranye tukaha ay mari wallahi rebe umwana uri kurwana n'ubuzima bwo guhahanje naratangiye kurwana nabwo ndi umwemaniste ndangije ariko nabwo bikananira Kigali nagiyemo nk'inshuro nk'ebyiri cyangwa eshatu nongera nsoka umwana atangiye gusafaringa ku myaka yawe ingahe icumi ay mari uri gase kubona amakayise babyoroshye Ndabigoranye. Mama wakurikiza. Yabonye turaka ko kuvomora kuko. Ntayi ntarebe. Mbese reka nkubaze ikibazo kindi. Buriya iyo wahize amafaranga neza wayahize wayabonye uwo munsi nyine wavuze ati nakoreye amafaranga nabonye ibyuma byinshi ngiye kugurisha wakoreye nk'amafaranga gawe. Wakoreye amafaranga menshi angana iki umunsi wari wavuze tanga nabonye ibyuma byinshi cyane. Uyu munsi ndaguye ibihumbi bine igihumbi kiri busagupfe mama wawe arakiguramo kiro cy'akawunga tugiye kureba mama wawe abanyarwanda baragufunze bagira ngo abone ko nakugezeho utatu uzagaruka hano noneho ibintu tuhita tubishyira ku rundi rwego uriga umeze neza wambaye inkweto uzatanje urikanwa atanje urumva urya none ibiryo byatanje urumva Manzi urakwica moteri noneho Zima buranze kuko nduwo kwa ngofero Ye mkoga nyanze kuko nduwo kwa ngofero Tukamu jitondo nera kapasi ngana kundeje Nibyago kukire na chira kaboni na vujie kwa ngofero None nchaje mezuku Sinzi chonje na kwa zengi janje bibi mutuku Ye ngofero, ngofero Na vujie kwa ngofero Ngofero, ngofero None bafatanga zero Ngofero, ngofero Na vujie kwa ngofero Ngofero None bafatanga zero ukipa Sinzi niba naravuki icyenda Sanze bibaza ari njye bibera Numvise radio kazi ni yancaga ho Numva baba yabakire baratubuje amagi Bati ndobo ngeze street that's what zima TBT None nsoba nyimba vundi moca kuru ni juwo kwa ngofero muri ki Uri mwana kwa ngofero muri ki Mwaye zitari kundeje, uzima ni buma gahenje Na shatu mufungo birenze, kujeza nao ndari rimyembe Mambira ngo mfuka mesengi, vivazo ni vyatu marengi jisenje Na muzika ndi gukora kugafata ninsazi Ukora video na audio, ugachinwa wishu Uwo kwa ngofero ngorichi Uwo kwa ngofero ngorichi Uzima muranze kuko nduwo kwa ngofero Ye mkoga nyanze kuko nduwo kwa ngofero Kamu jitondo nera kapasi ngana kundeje Nibyago kukire na chira kaboni na vujie kwa ngofero none nchaje mezuku Sinzi chonje na kwa zengi janje bibi mutuku Ye ngofero, ngofero na vujie kwa ngofero Ngofero, ngofero none bafatanga zero Ngofero, ngofero na vujie kwa ngofero Ngofero,
wafere none bamfata nga zero kripa ese niyahure cyangwa se nkomeze navukiye mu bakene aho mora ncavuye nishinga yangirenze yameze mu mutwe nabuze kenshi ngombi korembe muri kigihome cy'ubukene n'amadajya ahomba nagira intutu wo kwa ngofero mwoiki nk'uko mubibona nabanjije nca ahantu mu karimantasiyo ubushobozi bwanjye bukeya umwana ndabanza ndeba ukuntu namusa n'igifu twawe mu masaha asa nk'aho arayo kurya kandi ubona umwana agaragaza ibimenyetso by'uko nyine atariye neza umwana twaganiriye pe twagiye tuganira ni umwana ugaragaza yuko afite ka morale ni umwana utsinda amasomo ye ni umwana ukerebutse nyine ni umwana ugerageza gukora ibishoboka byose ngo ashake ikintu cyatunga famiye ye nyine ni wa mwana wasobanukiwe ko iwabo bakennye akiri mutoya umuryango wabo twaganiriye nawo Evan bambwiye yuko babayeho mu buzima bugoye cyane aho mama w'umwana atunzwe no kuba yamesera abaturanyi ufite ikiraka cyo kuba yavomesha amazi wenda mu gihe yabuze akamuhamagara ati mama ngwino rwose ugira ikintu dufasha amazina y'umwana nayababwiye yitwa Manzi Rugira amazina ya mama we murayumva mu kiganiro ko nawe twahuye witwa ngo ki mama aho rwabaye Marie Claire hano ni huba urakodesha nse mama nkino nzu uyikodesha nga ibihumbi icumi kandi abantu muhabona dore ni mu gishanga mwoka byaramwe mujye mugira n'impuwe sibyo ibi bintu twakabibayemo turi abasore nkatwe twasaza ariko se nk'uyu muma mufite abana bangana gutya urumva mfite abana bangana gutya uyu ni Manzi wanyu rero wa muhungu wacu twabonye ku mbuga nkoranyambaga ngari guhinga amafaranga ariko yahindura ubuzima bw'ababyeyi niko natwe byaratunaniye ngo kabyarawe noneho bitangiye ukiri mutoya iyo ushatse biriya bintu usyaga ubikoresha iki Manzi niwe ndi kubaza ndagurisha nakaza no duceri tukongeranya tugaha yala none se mu buzima busanzwe uriga Manzi uriga yiga ikinyinyi barurisha oda makuru yatubwiye ko nase kubona ibikoresho by'umwana ubona ari ibintu bikoroheye babigoranye abose ni abapeti bawe arya n'uyu nguyu ni uwawe ufite abana bangahe se mama batatu bose hamwe ni batatu papa w'abana sari yarabonye akaraka ubona se ari umuntu uri supportive ku buryo ari umuntu ubasha kwita ku muryango nyine ku buryo ubona nta makemwa ku buryo uvuga ati ni kwa kundi ubuzima bugorana wenda umuntu agashakira hirya no hino akabura ariko aba yagerageje nta kibazo cye na papa w'umwana nawe agerageza uko ashoboye kugira ngo ubuzima bugende neza hanyuma se we mu buzima busanzwe ukora iki mama kugira ngo ubuzima bugende rimwe na rimwe nari umuntu wajya kuvomba arambwiye ati ngo nivomere isherekani y'amazi nkajya kuvoma nabona ari abantu bari kutunda n'udutafari nabwo nkagenda nkatunda amatafari kugira ngo mbone udutafari ngo mahera abana ubwo nako kazi ka buri munsi ukora ariko se nako kaba kabuze nubwo kagoye gutyo kandi kakaba ari n'akazi ariko no kukabona nabyo biragoye none se nk'ubu ngubu uramutse ugize nk'imana ukabona nk'igishoro niki kintu wumva wakora ucuruza wacuruza nk'iki se kugira ngo twumve nk'amafaranga wakenera kugira ngo ubucuruzi bwawe butangire niba waba warashatse amakuru se y'ibisabwa kugira ngo wumve ko wacuruza
akabuti kugacuruza so kubera imana ndabize ibintu bizashoboka mama nge nizera imana natwe nago to twarakuze neza ariko gake gake imana igende ikora ibintu ariko twabona ko ikora ibyo reka tubyizere nta buri umuntu umwe mu bantu badukurikiye uri bone no nkuru agakorwa ku mutima nawe akavuga ati uyu mubyereka mushakira ikintu akora ndeko uyu mwana mujyane mu ishuri ntazongere kujya ku ishuri wenda abimeze nabi nzara ntibizongere kugorana kuko murabizi mu buzima uzi ko nyine ibintu babitoroshye nta kuntu umuntu abatameze nabi namwe mubibona tu none mu nzira dusa nkaho bamperekeje twahuye na papa w'umwana amunyerekano yararimo aratunda ibishi ibitaka so uyu ni wa muryango mama wa manzi na papa wa manzi mama wa manzi akaza kora yakatubwiye yuko afasha abana akabavomera abandi akabafurira ariko twaje hano dusanga papa wa manzi nawe yibereye mu kazi ko kuba yagera gute yatunda ibintu by'ibitaka bijyana ahantu mu rwego rwo kugira ngo abone ifunguro rya saa sita cyangwa irya nimugoro watubwira amazina yanyu Tuisenge musa. Mu buzima busanzwe ukora icyo uretse ibi ngibi dusanzwe ukora. Niko kazi nkora nkora ibibiraka nakabura abana bakaburara. None se mu buzima busanzwe Imana iramutse gufashije ukabona nk'igishoro niki kintu ubona wakora ushoboye ku buryo cyakoroshyize imvune uhurira nazo mu kazi. Njyewe ngize nk'amahirwe nkabona nk'igare nkaba umunyonzi cyangwa nkabona perime byafasha umuntu akagufasha ukaba wajya muri utayikora ukiga agashaka agaperime saa murakoze nta wamenya ariko ibintu tubiragize imana nanjye nshobora kubasura nka nyuma y'icyumweru tukareba ubuzima ukuntu bwagenze nimero umumama yayiduhaye bazajya bamuhamagara agerageze ihora iri ku murongo ku buryo uzamushaka wese yamubona so wambwiye ko witwa ngo iki tuyisenge musa amahirwe masa twebwe turitahe murakoze imana ibahe umugisha so bantu banjye rero nta kindi kintu nababwira icyo nakoze ni ukubereka uyu muryango icyo nakoze ni ugufata aba bantu nkababereka kuko nanjye mu bushobozi bwanjye ntago nta kintu nashobora nababeretse nimero z'umubyeyi ndazishyize hano muri nazishyize muri comment nimero za mama w'umwana nazishyize muri comment ababishobora bazamusure ababishobora bazamuremere arebe ko ubuzima bwahinduka abandi twakoze groupe ya WhatsApp turi guhuriramo ngende nkusanya ibyo bazampa byose nzabikusanya uyu mwana nzagende mukorere siri please n'ababyeyi be murakoze kunkurikira kandi buri muntu wese uri bwitange kuri iki gikorwa twakoze imana imusubirizaho mukuye umwana imusubirizaho yakuye nitwa buri kantu umuhungu w'abanyarwanda kabisa ariko none uyu munsi ebana ndikumva nta murare kabisa n'ubwa mbere njyewe nabonye umuntu akandiza njye narebye ibintu byinshi cyane bindiza ariko uyu mwana niwe wa mbere undijije kabisa uyu mwana njyewe yarandije ngeze ndavuga ni semana yanjye kuki wemera ko ibintu nk'ibi biba kabisa kuki wemera ko ibintu nk'ibi biba ku mwana w'imyaka ingana gutya akakurarwana n'ubuzima gakura rya bigoranye bantu banjye mugerageze uyu mwana mumufashe kabisa uyu mwana mumufashe umwana w'imico myiza ni umwana utiba ni umwana w'umuhanga bw'ishuri ebana uretse kuba akabazo k'ubukene karivanzemo bigatuma nyine nawe amenya yuko agomba gushaka amafaranga akiri muto ariko uyu mwana akeneye amaboko yanyu kabisa manzwe amakuru yawe se ngo wakangaye harya sha mwishuri uwambe nitugaruka kuzatwereka virete uyu ni mushiki wawe Muzini dusanga utabu wambi. Tuvugishe uko ni dusanga utabu wambi. Ndamu. Ubushize nyiri yabaye uwa mbere, ejo bundi nibwo yari yabaye uwa gatandatu. Yabanje yabaye uwa gatandatu kiragenge cyarangiye. Cyabanje yabaye uwa gatandatu. Ikindi kicyo cyari muri cyabaye uwa gatandatu. Ehe. Yabaye uwa mbere.